Uretse ariko se abakobwa banjye bagiye hera imena we? Arebye se ese ko mbona utanyitayeho, Ndi bimeze kureba. bite? Nta kibazo. Dore nyine aba bantu urababona? Ndi kubabona, nta kibazo. Aha hantu bari nyine, ese wabaye uretse Okay. uretse ubanza unyiteho. Uhoraho, mutegetsi, ariko se abakobwa banjye bagiye hera imena we? Karame mama. Gira hino nkubaze. Naje ma. Komera se. Ndakomeye. Ndi gukwakwanya se muri wese ari Ngo umusize hariya. Ariko se ma, ubundi ibi byose uba uri gukora, reka nze ngufashe. Hirariya. Karame mama. Nze ngufashe ma. Banguka hano. Naje, uraho mama. Komera. Ma, reka ndangize ma. Reka jya uruhuka. Bana banjye Reka rero. tujye tubikora. Mutereke vuba, nshaka kubavugisha. Reka tugire. Kwakwanya kwakwanya. Bana banjye Hiraya na Helena. Yego. Aha, ndabona mukomeye se, mwariye? Twariye bya bijumba dusigiye, twabiriye, nta kibazo, twahaze. Mama. Mwahaze? Nanjye nahaze. Rero bana banjye, hari impamvu yatumye mbatumiza. Mama, tubwire. Murabona nari nkeneye kubaganiriza pe. Murabona papa wanyu yaradusize, twasigaye turi twenyine. Mama, turabizi. Ariko ni ahacu kugira ngo dukore igikorwa cy'ubutwari. Bakobwa banjye, niyo mpamvu mbasaba kugira ngo ujye wubaha murumuna wawe, wubahe mukuru wawe, mujye mwubahana, mwere kuzaba nk'aba bana bo hanze batakigira urukundo. Muzambabarire mujye mutambukanishemo, mbese nanjye mumpeshe icyubahiro. Yego mama. Murabona njye akanjye kari kurangira, biri kugenda byanga, ariko bana banjye ndabinginze kugira ngo muzambe Mama, tuzakuba hafi. Tuzakuba hafi mama. Oya, nta kibazo bana banjye, nta kibazo bana banjye rwose. Icyo mbasaba ni kimwe, ni ukwitwararika mukitonda. Nubwo Mama, bigoye, komeza biraruhije, ariko komeza utubwire turi We, bigenze bite? Mama, komeza utubwire. Bana banjye, ntabwo meze neza, ariko nyine Komeza. icyo nshaka kubamenyesha ni uko Ese ko mbona mama ari gukomeza kuremba? Mama, Mama, gukomeza, mama, ubaye iki? Mama, ubaye iki? Mama, ubaye iki? Mama, ubaye iki? Mbwira, mbwira, mbwira. Mama, wambwira ubaye iki? Byagenze bite? Byagenze bite? Mama ararwaye. Mama ararwaye. Urasubiraho mu gihe. Mbwira, mbwira, aragira mama, mama. Mama, mama, mama wanjye. Gerayo gato, gerayo gato. Umurwayi ko mbona afite umuriro mwinshi? Aline, manzira reka afite ubwisungane mu kwivuza kugira ngo bitaza kubibazo, hano hasigaye haza abarwayi badafite ubwisungane mu kwivuza. Ndabona ari wenyine, reka nze ndebe umuntu bazanye turebe niba afite ubwisungane mu kwivuza. Tube tumuhaye umwuka. Ako kumugabanyiriza uburibwe. Turebe hari utunini twa paracetamol, ni ukurimo tukareba ko twamugabanyiriza umuriro, wenda turebe ko hari icyo biri buze kunywa. Murebere no kuri twa tundi ziriya amoxi twari twamuhaye ubushize, turebe ko hari icyo biri buze gutanga. Niwe wazanye umubyeyi hano ku bitaro? Ni mama wanjye. Ubwisungane mu kwivuza. None se turi abakene, ntabwo dufite. Nta mituweli mufite? Nayo. Mbese nta kuntu wabona ubufasha? Kereka mbajije masenge utuye i Kigali, wenda hari icyo yamarira. Niba uri kumva ko nyogosenge wawe ari icyo yagufasha, uri bujye kumureba umubwire ikibazo ufite kugira ngo turebe uburyo twakomeza gukurikirana mama wawe neza. Gusa ihangane, mama wawe ari buze gukira, turakomeza kumwitaho neza. Yewe. Icyo amarira sengeza ubu. Arahari? Uri kumushaka? Ndi kumushaka. Arahari. Injira. Funga. Abizera bazajya kuba abakire we, ako Mana warampaye, si ubu nzakwitura iki? Mfasha abakene. Muri aho. Umva ko gahinda Yesu Kristo. Ndi hano, ntabwo uri kumbona. Twe tuje kubasaba ubufasha. Urarebye ubona hano ni muri Croix Rouge. Mwese ko mama arwaye, hari icyo wamarira? Yesu gira neza, uyu mwaka ndawimwakurira hera. Yesu Kristo. None uri kugira umuzanye se hano ni mu bitaro. Reba hano nta gitanda cy'abarwayi gihari. Ndi kugira ngo muduhe amafaranga tugiye kumuvuza. Hajya ntabwo uzabatanga ya VUP. Erega ngiye hano mama wawe, nose mama wamfasha iki ko? Nese kare wowe dufitemo umuryango. Muramfite si mwarambyaye. Umva rero wa mukobwa, Mana igira neza, usanze ndi kuririmba indirimbo z'Imana nafashijwe. Nese none ujya kuntera umutima mubi. Mwambabariye. Mubabarire, ndakubarire ntuzongere. Umeze neza buhoro. Ndabona uvuye aho wari wagiye uzanye ikihe gisubizo? Uzi ibintu maruma nkoreye? Arantukaguye Mana we, nta kintu amariye. Nta kintu akumariye? Ubwo rero sahizi ubufasha mfite ntabwo hari bumwe gusa. Ngiye kukohereza kwa titireri, ugenda umubwire ikibazo ufite urebe ko hari icyo yagufasha. Muramukoze. Ni ikintu ugenda urebe ko umuryango ukurikiye niho uramusanga. Agana hehe? Ku muryango wa gatatu uhereye hakuru turimo. Mwandangiye titireri. Titireri ni njyewe. Mushakira iki? Nyine muganga twazanye umurwayi hano. Ese vuga utarira, vuga utari kurira, ariko se mbwira neza. Twazanye umurwayi hano none tubuze amafaranga, barambwiye ngo nzane umuhe akazi. Akazi? Ese urareba ukabona hano akazi ubona washobora ni nk'akahe? Waba umuganga wabyaza? Mbwira utarira, umbwire ikintu washobora. Cyikora reka nkubwire ikintu ngiye mbona nagufasha. Keretse ngo akazi k'ubupuranto hano. Ukajya ukata indabo, noneho amafaranga ntibuzakwishyura akaba ariyo avuza mama wawe. Mwaba mukoze. Urabikora? Okay, genda ubwire muganga wari ukohereje ko mbikwemereye, nanjye ndahita amuha message aguhe imyenda y'abapuranto utangira akazi, sibyo? Murakoze. Ariko ubu ngubu John yaje mu kazi ra. Rebye ifoto yiwe ndamwibuka. Kandebe ko yari yaje muvugishe, dore nimba mukumbuye. Ari mu birora akaba yifunze mani yanjye. Aha. John, umeze Nzi neza. Ndakubona fresheri ziba zakwishe. Murakoze. Akazi ndabona kakubanye kenshi. Akazi kameze neza, titire biri kugenda. Ndetse rero gatoya tubanze tuvugane. Byagenze bite? Iyi nta kibazo. None se umeze ute? Meze neza. Ndabona itaburiya yawe sinzi utuntu twagiyeho. Meze neza, nta kibazo. Ndakubona umeze neza. Akazi karagenda nta kibazo. Akazi karagenda nta kibazo. Shahu uba wambaye neza. Murakoze. Mwana we. Gusa nyine ni byiza. Gusa ikintu se cyari kinzanye ntabwo ninda, ariko nyine hari akantu nari nje kukwereka. Arebye se? Uri kureba? Hasi ko mbona utanyitayeho bimeze Ndi kureba, bite? nta kibazo. Dore nyine aba bantu urababona? Ndikubabona, nta kibazo. Aha hantu bari nyine ase wabaye uretse. Uretse ubanze unyiteho. Dore aha hantu aba bantu bari. Ndababona. Nshaka ko njye nawe muri weekend tuzahajyana. Okay, tuzareba niba tuzashoboka. Ako John wagiye ureka agira Gusa ikintu nsezeranya. Titire, reka mbasabe ko mubona akazi kameze nabi, mwareka tukaza kuvugana. Oya, nta kibi, ngibi nabihereza n'umufuranta akabikora, nta kibazo, ahubwo wagira ikintu nsezeranya. Reka nze ndebe kuri karindiriye nimba bizashoboka. Erega nta n'ikibazo, niyo waba wasibye navuga ko naguhaye permission. Okay, ndabona muri weekend hari umwanya, tuzareba ko bizashoboka. Ubwo naribi nyine ngaho uvuga akora akazi, nanjye kanjye mu kazi nyine, ubwo turi kumwe kuwa gatanu nzagaruka kukwibutsa. Murakoze. Sawa. Abakobwa banjye meherene enda hano. Mama, uri gukubura. Asa mukobwa wawe, narakubwiye ngo ujye ubyuka. Nawe ntugakubure. Ese ubundi Hirari yari? Hirari yari kwitegura, ari Ararangiza kwitegura. Ari kwitegura ngo agende. Imba Hirari yawe semuko ko wahezeyo. Kwitegura ngiye kugenda mama. Hey! Rero ndagiye mama, muguma amahoro. Hirari, akazi keza. Nakubwiye gikwakwanya vuba vuba. Mama, nari ndangije, nari ngiye guteka. Turasanga mukomeye, turakomeye. Uraho hereye? Unoze Hirari ko nari nja kugusuhuza bugiye. Ego, ngiye ku kazi, nabonye akazi. Wabonye akazi? Ntari ndabanganira na Herere. Mushike mu rugo rero bariyo. Akazi keza. Murakoze. Rero papa nagiye tujye gusura. Mwiriwe abino. Ngo mama, ni ukuri baherana ntabwo nari mperuka kubasura. Abino mwiriwe. Yewe abino. Yewe! Muhereye. Yewe! Imana yarakoze we. Yarakoze. Yego disi, iminsi myinshi twari turaho. Turaho. Mama Herere, ndabona Imana yakoze ibitangaza mu mutima. Imana ni igitangaza, Imana ni igitangaza. Twari tukubuze. Ni ukuri Imana yarahabaye. Mushike hano muri sange iwacu. Urakomeye mwana wa? Urakomeye neza. Mwaba mwicaye. Imere nawe. Mama, nawe. Tegura, tegura vuba, twabonye abashyitsi. Gira vuba, gira vuba. Hariho nka mwarimu ukomeye. Turakomeye urebye. Nuko ari iminsi igira nabi, naho ubundi twari dukomeye. Twari tugeze ngo natwe tunyaruke twumvishe mwavuye mu bitaro ngo turebe uko mumeze. Ni ukuri turabyishimiye. Mama Irene, byagenze uko nabonaga bitoroshye. Aha, nanjye si ubumana, nanjye ko nabonye biza. Mama, naje. Ariko reka tumuhe ifunguro twakira. Ese muzana n'amafunguro se? Uryoherwe pe. Nuko rero nuko baragiye kwa muganga. Here turasangiye. Muryoherwe pe. Papa Nesi, mukobwa wanjye amaze kumenya guteka. Ibiryo byo tumva bimeze neza, ni ibya kinyarwanda bimeze neza tu. Sasa ni wacu rero unsuruza ukuntu nanjye nzi guteka. Iyo nzi yabaga ndahari. Ndabiteka. Yewe, sewe ugira ngo kuva kwa muganga, Helena niwe ubizi. Nahuye na Hirariya kandi nari nje kubasura. Byagenze ute? Mwana wanjye baza Helena niwe ubizi, ngewe se shahu. Ibyanuza byo ntabwo uzi ukuntu twagiye kwa muganga. Urabizi ko nta mituweli tugira, ubwo mama ubwo dushaka amafaranga yo kumwishyura turayabura. Nuko Hirariya ajya kwa masenge, ageze aramutuka aramutukuza. Nyogosenge niwe wabakoze ibyo. Yaradututse aramutukuza, aramwirukana, amugira nk'inuza. Ngo ntabwo ari kuruwa ruje ifasha imbabare. Ubu ngubu rero yabonye akazi kwa muganga, niyo mpamvu ubu ngubu mwaho yagiye kwa muganga. Buriya ari gukora kugira ngo mama ararwaye, ariko mama aragiye ararwaye, mama noneho ntabwo nzireba aragiye. Oya. Ihangane, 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 mama wawe arakira, ihangane, mama wawe arakira, sibyo? Ahubwo ngwino mbe ngufasha. Cyakora twamuhaye bino hano kuko ndabona ari wa murwayi batugarukisha. Ahubwo reka manza mfate cya kinini ndebe icyo kiri buze gukora. Mubyeyi, byaranze cyane Peter, ndabona iyi ngiyi ntacyo iri bumumarire, ahubwo twabwira John akaza akadufasha kuko izi ndwara niwe uzimenyereye. Ndebe niba nta kandi kazi irimo. Mureba atebuka aze adufashe, ndabona umurwayi ameze nabi. Uje twari tugukeneye, urabona hari umumama wari watuzaniye ubushize. Ni wa mumama mbonye Cesare? Yego, ni wowe bamugaruye. None twamuhaye ya miti ya mbere yose byanze, igisigaye kimwe. Mwamutera rwa rushinge se? Oya, ntabwo namutera. Mwatinze cyane, ahubwo mureka tugere vuba. Umurwayi byarangiye kuba afite umurwaza hano. Aramufite, ari hanze. Ubwo nyine ni ukumwihanganisha, byarangiye, nta kundi, aragenda mukabwira umurwayi ko byagenze. Nta kundi. Ko mwigunze, mama ameze ate? Reka manze nkubwire, buriya Hirari umwana mwiza, sibyo? Kandi unagira ishyaka kuko narabibonye ukuntu waje hano ukifuza kuba wakora kugira ngo wumve inyishu y'uburwayi bwa mama wawe. Rero muri ubu buzima niyo mpamvu ufite gukomera. None se mama ameze ate? Reka manze nkubwire, tuza Hirari, tuza nkubwire, muri ubu buzima ufite gukomera ugatuza cyane ko nabonye ubishoboye. Rero mama wawe ntabwo yabasha kugira amahirwe yo kubaho, mama wawe ntabwo Bite se? Makuru biri kugenda. Akazi karagenda bimeze neza, gusa usa umushahara umeze neza, ndabona sigara ameze ukuntu. Urabibona nawe? Nta kibazo, uragenda. Akazi kari kugenda neza. Nta kibazo, ese ukuntu uzi akazi nta kibazo gukora, uzakora ko. Hano ufite telefone? Ntakore. Gusa nyine hari serivisi mwifuzaho, nimba birashoboka mwanyemerera. Gusa ubu nk'iyo serivisi mwamwifuza? Oya, ntabwo igoye, ni ifoto gusa byonyine, gusa mbafite n'ubutumwa. Ntariberekana ndi gukoresha. Mana we, ntabwo mbyumva ibintu mbona nibyo, cyangwa ntabwo angira, ntabwo yangira. Nkubonye nagushakaga, niko muko waje gukora cyangwa sinzi ibindi bintu byakuze. Uri mu kazi nk'ubanye uri kwifotozanya na John, nibyo byakuzanye? Akazi ndi kugakora neza. Umva nkubwire, niba waraje mu kazi uri mu kazi, niba waraje kwifotozanya na John ibyo birakora. Nzongera nzahita.